ariko mwaje mukurikira amateka nimukagendera mu maranga mutiba cyangwa mu mudasobanukiwe wowe niba uri umunyarwanda okisava ubwo ukomoka kuri bene kuri kanyarwanda nje nako ndu umunyarwanda reka abanyarwanda n'abatutsi niba utarubizi niyo mpamvu bashize ngo ndu umunyarwanda nje nako ndu umunyarwanda reka niba uri umunyarwanda uwe nta kibazo ufite ntacyo bizageza ku banyarwanda nyine ubwo wowe niba uri umunyarwanda nje nako ndu umunyarwanda abanyarwanda n'abatutsi ndutarubiza ubumenye niba uri umututsi ibyo ni ibyanyu ubundi se byabageza ku kinyine muguma ni ibyanyu ariko niba utari we fine shaka inkomoko yawe subira iriya audio wayumvishe njyewe ntabwo ndi umunyarwanda nabivuze ke nta nubwo mvuga ikinyarwanda reka ikinyarwanda ni icy'abatutsi komera ntabwo ari abatutsi bose mujye musobanukirwa n'abatutsi bo mu banyiginye nibo turimo tuvuga abanyiginya b'abasindi n'abega naho abatutsi ntabwo ari bose abatutsi n'abahutu n'abatwa bari hamwe abantu baje babuhoza bazana n'ubwa bashyiraho n'ubwami bamaze kurimarima abantu ahubwo kuva intangiriro yatangira abantu bagiye barimarima bazagira ubwo babibazwa igihugu kiri mu iterambere abantu bose bamaze gukanguka komera Sylvestre ntabwo n'ubundi njyewe mvuga abatutsi bose ariko hari abantu bagihumirije nyine batazi ibyo bintu nk'uyu mututsi w'umusindi witwa Kamisi w'umuheza nguni umwanzi w'abahutu runuka umwanzi wanga abahutu runuka ariko ugasanga buri gihe arihisha inyuma y'inyegamo avuga ngo aravugira abahutu reka abo ni bo babi n'abo bandi ngo bitwa ni ba Jean Paul Ntagara ni ba Ntagara nyine n'abo ngabo abanzi b'abahutu ariko wibeshye ku rurimi rwabo bagushahura ibishaho byabo n'ibinyita bakabitamiriza karinga komera Sylvestre komeza uhugure abanyarwanda komeza ubahugure n'abanyarwandakazi komera kandi nabanye nabo ubuzima bwabo bwose narabukurikiranye ndabuze neza ibyo nabonye rero byose iby'ibwami ndabizi kuko babiganiraga numva kandi n'ubuzima bwabo ndabuzi nta bintu by'ubucakura nk'uku nguku inkotanyi zaduteje ingorane nigeze mbasangana niyo mpamvu mvuga yuko abatutsi n'abahutu n'abatwa batarimo intagondwa izo ntagondwa n'ubundi ngo zari zaramenenganye zarahunze nizo zagarukanye intambara kandi na zose zose harimo abazima kuko hari umusaza wavuze ati nyamara ubwo muvuga Kagame ntimukavuga inkotanyi kuko Kagame uko yaje muzabaze uko yaje uwo yari we hari umusaza wabivuze mbyumva n'inkotanyi nazo ntabwo ari zose harimo abashyira mu gaciro bakamenya igihugu ko abantu bagomba kuba mu gihugu cyabo atari ukumeneshwa n'abandi bakamenengana mu bihugu bitari ibyabo ese wagenda mu gihugu kitari cyo ukagenda uvuga ko ari igihugu cyawe mbese bazi yuko tumenengana turi mu bihugu byacu ariko rero amahirwe mugira gihe ni uko papa yahuye n'ingorane arangije amashuri abyaye umwana wa mbere n'uwa kabiri uwa kabiri yari igihe uwa mbere ari umukobwa kuko nanjye iyo papa aza kuba nkajya mu mashuri kuko byibura nanjye nkabona shanse yo kuba naba umutegetsi kuko abantu bari muri ayo moko yombi arimo ateza ibibazo mu gihugu cyacu umuntu urimo uvuka muri abo bantu babiri abo bantu ntibagomba kurangiza intambara mu gihugu cyacu kubera yuko bamwe barahagarara ku bwoko bumwe bakirema nk'ibigirwamana abandi bagahagarara ku bwoko bumwe bakirema nk'ibintu bitabaho umuntu rero wavutse hagati y'abo bantu babiri abo bantu kuko abo bombi ni ababyeyi be kandi abo bantu bombi nibo bafitanye ibibazo muri icyo gihugu abo bantu bombi bari bakwiye kubonekamo abantu bize bagakiranira abo bantu bosco komera muvandi erega n'ubundi njye sinzi impamvu habamo guhangana kwa bosco na hamisi kuko
niba ubona ndi inyenzi rwose pe ndabikubwira atari ukugira ngo mubenda mpindure sije oya ahubwo no kugira ngo usobanukirwe wakankwi wagakwiye kuba uvuguruza ibyo haminsi avuga cyangwa se ngihaminsi nkavuguruza ibyo bose kwavuga kuko nyita inyenzi nkakwita inyenzi urumva twese twitana cyakizina benda twumva tudashaka kugira ngo hari buri wese agaragaze kundi koko ariyo nyenzi kurusha indi ariko benda ibyo dupfa buriya cyangwa ibyo tuganiraho hari igihe bizagira umusaruro bitanga buriya niyo mpamvu ngiye we nahuye nawe ku rubuga ntashobora kuguhunga cyangwa ngo ngufisibe cyangwa ngo mpunge urubuga uriho oya ndugumaho kandi nkakomeza nkakuganira kuko nzi ko uri muri babandi badacogora kuvuga ibi barimo niyo waba rwose nta buhamya ubifitiye uremera ukabivuga nta kibazo kiba gihari ariko nemera ko burya abanyarwanda tuba twiga rero muvandimwe bose ko sinzi niba mbere yuko umbwira uti biriya nabyampaye umugisha numva nabisobanukiwe numva ibyo padiri Alexis Kagame yanditse hari ariko kuri sinzi niba benda nibindi yanditse byose ubyemera ubanze unsubiza ko ngako ibindi yanditse byose urabyemera cyangwa nta hari ibyo utemera nawe noneho mbone nkubwira uburyo tuganira tudahanganye oya naba mbeshe mvuze ko ibyo yanditse byose mbyemera hari ibyo ntemera nka bira byo kuvuga ngo ngo niba ari gihanga ngo bijana ngo bantu ngo bavuye ngo niba imanuka ngo bavuye ahantu hadasobanutse ngo atazwi oya biruse we kamisi tuvugishije kuri umuntu ava umuntu abantu baremwe n'Imana hari kuvanga abantu bavuye mu ijuru se wowe urabyemera ko tubanye amaranga mutima hari rero hari mu kintu cyo gukavaringa cyo gushaka korosa ibintu azi neza akabeshya erega mu mateka ubundi amateka abamo amakabya nkuru donc exagération ibintu byo gukabya cyane bitewe n'inyungu umuntu ashaka cyangwa se icyagamije gusenya cyangwa se gutabara ibintu nk'ibyo cyaguhishira komera oya naba mbeshe mvuze ko ibyo yanditse byose mbyemera hari ibyo ntemera nka bira byo kuvuga ngo ngo niba ari gihanga ngo bijana ngo bantu nese ko cyumva ko ndunda ibyako ibyo bakurunzemo ngo ninkurikire numve wewe icyo wakuyemo ni iki ahubwo icyo uje kwigisha hano ni iki hano turi ku mbuga igihe cyose wazanye ibi audio ibyo bi audio byawe nta kintu nakuyemo rwose mfite uko nabyumvishije nawe ufite uko ubyumva kandi uze kureba wewe batandukanye na Bosco kugeza kuri aka kanya Bosco rwose mushimire ko we yemera ko ubwi ukubona kwe mu bintu byanditswe n'abantu mu bintu byavuzwe n'abantu hari byo agomba kujonjora bakavuga ati ibi ngibi simbyemera kuki wowe ushaka kutwemeza ibyo ngibyo ngo ntago twe ngo dutekereza ngo dushyire mu bwenge neza urabona wowe ufite gutekereza gushyira mu bwenge kurusha abandi akabantu twabaye gute Demo